Blog Talk Radio. Mouvement révolutionnaire national pour le développement. Twishimire ibyiza Perezida Habyarimana tugiriye. Président fondateur wa mouvement révolutionnaire, iharanira amajyambere y'igihugu. Amahame y'iremezo ry'icyo cyiza n'ukuzamura igihugu ku buryo bunogeye abaturarwanda, ku buryo buvuguruza ibyariho. Zirakoze impara mu ndirimbo yaririmbwe cyane, yakunzwe cyane, indirimbo MRND. radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 6 isaha z'i Washington DC, tukagira saa 3 z'ijoro n'iminota 6 isaha z'i Buruseli, na saa 4 z'ijoro n'iminota 6 isaha z'i Kigali. Turi kuwa gatandatu tariki ya 6 Gashyantare umwaka w'2021, ukaba ari umwanya twateganyije ikiganiro twahaye inyito gutsindwa kw'inzirabwoba exfa bikomeje kutavugwaho rumwe. Iki kikaba ari igice cya mbere kuko kino kiganiro tugiteganya mu bice byibuze 3. turabagezaho kino kiganiro tugerageza gusubiza kino kibazo. Ese koko mu 1990 twatewe dutunguwe? Muri kino gice cya mbere rwose turibanda mu gusubiza kino kibazo. Ese koko mu 1990 twatewe dutunguwe? Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuhuje. Muri kumwe kandi na Bwana Sixbert Musangamfura, akaba umunyamabanga w'ishyaka ryacu ishakwe Rwanda Freedom Movement. Kano gace ka kabiri karakomeza gasubiza ikibazo ku kiganiro twahaye inyito gutsindwa kw'inzirabwoba exfare bikomeje kutavugwaho rumwe. Igice cya mbere gasubiza ikibazo aho twagiraga tuti ese koko mu 1990 twatewe dutunguwe? Mwumve rero kano gace ka kabiri. navugaga nyine yuko Professor Lorian Uwizeyimana tuzabigarukaho mu gihe kiri imbere. Mu by'ukuri nubwo yanditse igitabo, ariko hari ibintu yavuze muri kiriya kiganiro bigaragaza ko nyine adasobanukiwe bihagije n'ibya kiriya gihe, ku buryo nyine nk'umushakashatsi ndamushima kuko ndamuzi yanambereye mwarimu, hari ibyo afitemo ubuhanga, ariko biriya biragaragara ko amakuru ye atarahagije rwose.
nk'ariya hari aho yavuze ukuntu ngo nka Colonel Nsabimana yajyaga ajya kureba Rugenera ngo agiye kumwaka amasasu, amafaranga yo kugura amasasu, ngo undi nyine akanga. Ibaza ukuntu yaba yumva ko kugurira amasasu ingabo z'igihugu ari wari umaze kugirwa shefu wa etamajoro, umugaba w'ingabo, wagombaga kujya muri minisiteri y'imari kujya gusaba yuko bamuha amafaranga yo kugura amasasu. Ibyo bintu bigira inzira binyuramo, leta zigira uko zikora, ntabwo ari uko bigenda. Ni ukuvuga rero ko amakuru yakoresheje nk'ayo yavugaga, kandi akabivuga ari umuntu wize waminuje. Hari igihe abantu babyumva bakeka ko ari uko byagendaga ahubwo, kandi siko byagendaga. Biraba bikagaragaza yuko nyine biriya kubona umwanya, nagira ngo ni Bwana Jean Baptiste Nkuringoma yakoze avuga kuri kiriya kiganiro. Sinzi niba twabona umwanya wo kugira ngo iyo nyandiko nayo tuze kuyibwira abantu uyu munsi, cyangwa se niba nyine kuyisomera abantu uyu munsi, cyangwa niba twazabikora mu biganiro biri imbere. turareba navugaga rero ko nyine noneho nkavuga ko na Bukeye Yosefu wari maneko i Kampala akavuga ati ntabwo twatunguwe, ati ni nka Amerika ukuntu hari Kaida yateye icyagiye ku itariki 11 z'ukwa 9 ngo igatera ngo kandi Amerika yari izi ko bazatera nayo igatungurwa muri ubwo buryo, nawe akabibara muri iyo nzira. Ariko ikintu kinagaragara cy'uko mu Rwanda nyine imikorere yaho yari irimo ikibazo kiremereye, nuko reba nk'uwo wari maneko ukomeye ariwe mu by'ukuri wari uragiye abo bantu bashobora gutera u Rwanda, niwe wari uragiye izo ngabo zashoboraga gutera u Rwanda, cyangwa ingabo zari zigiye gutera u Rwanda abizi. Ni gute ingabo zituruka mu bigo byose by'ingabo byo muri Uganda, mu duce twose twa Uganda, ingabo zikaza zifite intwaro n'imodoka, zigakorana zikaza zikagera ubwo zigera ku mupaka w'u Rwanda, zigatera mu Rwanda. Iperereza ryabo ryo muri Uganda ritigeze rimenya ko izo ngabo ziri mu nzira ziriho zigenda. Noneho ingabo zikaza zikagera Kagitumba, abo zihasanze nyine bakicwa nk'imishwi y'inkoko iri aho ngaho. Birumvikana ahubwo ko wa mugani iyo biza gushoboka yuko abanyarwanda bashobora kubaza abacungaga igihugu kiriya gihe ibyo bari barimo n'utanze abantu, kuko nk'abo bantu baguye Kagitumba icyo gihe ni abantu batanzwe na leta mu by'ukuri abantu bari bisinziriye. Noneho ugasanga umuntu nk'uwavuga ati twarabikurikiraga twari tubizi, umunsi n'ubu tutari tuzi. Ikindi cyantangaje cyane twazagarukaho, ati muri icyo gihe ati nari ndi i Kigali, ati ku buryo nsubiye i Kampala mu kazi, mu nzira nyine nahuye hari aho baduhagarikiye kubera ko ingabo z'inkotanyi zari ziza mu Rwanda nyine kuza nyine zisanze izindi zari zatangiye urugamba. Ati ndi mu nzira ndiho ngenda, nirirwa aho ngaho, baza kutureka amasaha amaze kwigira hirya. Nawe kuragira wa mwanzi ugiye gutera igihugu, niwe utari uhari n'icyo gihe. Mu by'ukuri izo ngabo ziturukaga imihanda yose muri Uganda zigakorana zikajya ku rugamba. Ntabwo rero abantu bashobora gukora iperereza badafite abantu babaha amakuru yabo bariho bapererezaho, kuko nicyo bigaragaza. Kuko ugasanga niba mu Rwanda amakuru yabo yaragombaga kunyura muri iyo nzira ya ba Bukeye Yosefu, birumvikana nyine ko igihugu cyari cyagushije ishyano. Ntabwo muri iyo nzira ibyo basobanura ko mu kiganiro yari umuntu wakurikiye cyane, akaba yarazi n'abantu bayoboraga inkotanyi, kuko ibyo yari abizi. Ariko rero kubimenya gusa ntibihagije. Icyo umuntu yari akeneye kumenya ni bazatera ryari, bazanye ibikoresho bingana iki, bazanye abantu bangana iki. Amakuru nk'ayo ngayo mbese ajyanye n'urwo nibyo byagombaga gukorwa. Naho ubundi kuba baragize isoni nyine bakavuga ngo twatewe dutunguwe, icyo ni ikinyoma kinyagisha kwemera habe namba. Ikindi nanone navuga kuri ubwo buhamya yatanze, harahavugamo umuntu witwa Tisiyani, ndibaza ko umuzi yahoze akina basiketi, yahoze akina hande.
Ngarambe Titian uramuzi akina basiketi iruhande ndumva izina hari icyo rimbwiye naramwibagiwe uwo Titian rero yavuyeyo ajya kuba maneko nawe icyo gihe babukeye ndibaza ko barakiri ba maneko i Kigali batarajya Kampala nyuma ariko aza kujya Kampala nawe bukeye yavuze ko ari umuntu ngo wari warahunze niko yabisobanuye ngo nyuma aza gupfa ariko akanavuga ko uwo muntu ngo nawe bavuganye umunsi wakurikiye akavuga ati rero ati nanjye ati numvise ko ngo baje kundeba ngo basanga ndahari ngo barigendera ngo bityo nyine sinamenya igihe bagendeye nyine birumvikana ko rwose imikorere u Rwanda rwari rufite cyane cyane ubwo ndabivuga kubera ko nk'umuntu mbese nk'abantu bari muri antene yakoreraga i Kampala ikurikirana inkotanyi niho mu by'ukuri hagombaga gutabara igihugu bwa mbere ndavuga gutanga amakuru birumvikana rero ko nyine urumva n'ubwo buryo bakoreshaga n'uwo muntu nyine wabakoreraga wahaga amakuru nawe ubwe ntabwo yabimenye kubera ko ngo baje no kumureba basanga atanahari birumvikana rero ko gitunguwe uko bivugwa n'urwiyerurutso ni ukubeshya ntabwo ariko byagenze ntabwo abantu batunguwe Habyarimana yarazi ko intambara igiye kuba ndetse hari n'ibimenyetso n'ibindi bimenyetso tuzanagarukaho byagaragazaga ko n'intambara bari bazi ko izanaba mu kwezi kwa 10 bari bazi ko niyo ntambara izaba no mu kwezi kwa 10 ibyo rero byo kuvuga ngo batewe batunguwe rwose ndibaza ko ari ukubeshya nagira ngo no gutindana ijambo nawe unyunganire bwana Yozefu Ngarambe. urakoze cyane rwose uravuga uti hari n'ibindi bimenyetso tuzatanga birahari koko birahari pe aha rero uko ngenda mbibona turiho turagenda tugana ku isaha imwe ndumva tutagombye kwirenza cyane isaha twagombye kugarukira hafi ku isaha bityo kino gice cya mbere nyine twibazamo tutese koko muri 90 twatewe dutunguwe tukaba tuzakomeza gutanga ibisubizo gutanga ibyo bimenyetso mu gice cya kabiri dukomeza nanone kuvuga ko tutatewe dutunguwe tubyerekana mbere yo kuzakomeza ibindi bice niba rero nkundi reka shyireho ubundi ubuhamya bwa Major Sabakunzi nabwo si bugufi Major Sabakunzi nawe icyo gihe yari major brevet d'état major nawe yarize rwose bya gisirikare akaba yaranatabaye ngo ashinzwe kujya ku rugamba gushyiraho icyo bita antenne logistique kuko yari umwofisiye muri état major kujya nyine gufasha abasirikare kubaha ibyangombwa bazakenera gushyiraho ngaho nyine kugira ngo babibashyire hafi ibyangombwa bazajya bakenera kugira ngo nyine barwane iyo ntambara yari yatangiye. Major François Sabakunzi rero navuga yuko ahubwo kubera nyine ahakomoka nk'uko tuzabibona nk'uko nababyivugira mu gihe yari agiye gushinga iyi antene ahubwo bahise bamufata baramuboha tariki ya 3 mbere y'uko barara barasa muri Kigali tuzabibona nabyo tuzabigeraho umuntu ushinzwe umurimo nk'uwo nguwo ukomeye none ukagenda nyine akagwa mu gicu bakanamuboha ibyo tuzabigarukaho. Reka rero twumve nawe icyo kibazo cy'uko ngo batewe batungayeguye avuga ati ikibazo cyo guterwa gutunguwe rwose ni bakibagirwe. Reka tubyumve gatoya none tuze gukurikiza n'ahandi avuga kimwe na Colonel Ndengenka yuko inkotanyi zari zaracengeye. Reka twumve. Hari indi nkuru nagira ngo mbasangize. Yego. Ahangaha reka nibutse yuko yabivuze ejo bundi kwa 10/2020 ejo bundi kuri radio Ubumwe kuri mikoro ya Esperance Mukashema. Hari indi nkuru nagira ngo mbasangize. Yego. Ibyo bavugaga bati twatewe tutiteguye bamwe ngo bakayibyitso ariko hari
amakuru ngiye abantu umuntu bambwira ko nk'uriya musaza Kabuga uyu nguyu ari hanirahe noneho bagiye kumufungira Sekarije ubwe ngo yarahagurutse ajya kumubwira ati nyamuneka ndagira ngo ujye uyoboke Inkotanyi. Noneho ngo Kabuga aramubwira ati ntabwo bishoboka, ngo aramunanira neza Sekarije, ndetse ngo agenda arira amarira ababajwe nuko Kabuga atemeye kwibuka Inkotanyi. Akaba rero ngo aricyo kintu cya mbere yazize, kuko no mu bakoraga izo Nkotanyi cyane Sekarije yari arimo, kandi Sekarije muzi ko ariwe muntu wari ukomeye muri kiriya gihugu. Sekarije ntabwo yigeze ahunga, ngiwe intambara irangiye naramubonaga n'umuhungu ategeka, yigeze no kujya muri perezidansi. Noneho rero ukabona baravuga ngo bateye batiteguye, ariko nk'umuntu nka Sekarije niba yari yarayobotse iyo regime yabura guhungabanite. Nibyo nagira ngo sangize abakunzi ba Radio Ubumwe. Bivuga ibyo rwose. Hari abantu urumva n'umuntu witwa Serubuga aherutse kwandika igitabo ari gusingiza Habyarimana, nawe avuga yuko bari babizi ko Inkotanyi zizatera. We anavuga yuko Museveni ngo yaba yarayivugiye muri Universite y'u Butare, uretse ko ibyo avuga atari byo. Museveni aza i Butare icyo gihe kuri stade, nanjye icyo gihe nabaga i Butare, yaravuze ati do you know Baringa, ati uzi Baringa, ati abanyarwanda ntimugomba kugira ubwoba, ariko byashyize mu gitabo cyashyizemo ibindi, ariko byibura nawe abyandika mu gitabo cyavuga yuko yari azi ko Inkotanyi zizatera. None se kumva nka Serubuga icyo gihe ko yari abizi, wibuka intambara nyine yego twumvaga amaradiyo iyo bafunguraga radiyo turi muri prison gake twumvaga Habyarimana ntabwo yavugaga ko atewe n'abantu bavuye mu Bugande, avuga ngo ni inyeshyamba abantu batazwi. Ntabwo yigeze yemera ko abantu bateye bari kuva mu Bugande, ibyo yaje kubyemera nyuma. Kandi n'abantu bamwe twari dufunganywe b'abacuruzi bo muri Sud bari bagiye bababwira bati hari abantu bari hariya hakurya bafite ntuza za inite bameze nk'abaje kubatera. Abo ngabo kubera ko bari abanyenduga barabafunze, abo bose burya bagomba gupfa, kuko burya ubirebye neza iriya kinamico ya Rwamagana ya Rutwaho Kat, ukagira n'ikinamico ya Katro 5 Kigali, nta kindi byari bigamije uretse gufata abantu bakabica, kuko bo bumvaga bagomba gukora nk'ibintu bakoze muri 1973. Nuko bitabashobokeye nyine nibwo byaje kurangira nyine abantu bamwe bagafungurwa badapfuye, ariko navuga ko ari amahirwe twagize. Urumva rero Sixbert yuko uko abibona ati ikinamico, urabizi ko ryabaye ikinamico, kandi azi ibyo avuga, ari umusirikare superior, yari mu rwego rwo hejuru. Ati ikinamico ry'Irwamagana, ikinamico ry'i Kigali, ikinamico ryariyobowe na Perezida Habyarimana mu mujyi wa Kigali. Ibyo ni inkuru idashidikanywaho. Urumva rero aho ngaho abavuga ngo opposition yari ihari, ahubwo Habyarimana mu kujya gufata abantu abahohotera, ashaka kubica, nkabiya nk'uko abivuze Major François Xavier Sabakunzi, Major BM, nk'uko abivuze, ahubwo ikigaragara muri uko gukora ikinamico hariho ubushake bwo kongera kwica abantu batifuza, by'umwihariko abantu bo muri Nduga, ariko nako by'umwihariko abatutsi, kuko kubera ibyo bitero nyine bari biswe ko bagomeye ingoma ya Habyarimana ngo yabahaye byose. Hakaba n'abahutu bo mu majyepfo abari baramenyereye kwicwa n'iyo ngoma ya Habyarimana. Reka dukomeze, mbere yo kuguha ijambo dukomeze twumva Major BM Sabakunzi avuga kuri infiltration z'Inkotanyi. Noneho ufata ijambo ufatire rimwe nyine muri ibyo byombi, ugiye cyubivugaho tunagana ku musozo, kuko dufite ubuhamya bwinshi cyane, kandi igihe kiragiye tuzabukomeza mu kiganiro gitaha. Reka urakoze Esperance.
ntabwo nigeze nsubirayo. Wambaza uti igituma utasubiyeyo ni iki? yego yewe ariko mvuge kuri ako kantu udushangijeho ka mbere kerekeye ibintu bya infiltration inkotanyi bavuga ubu ngubu, ibyo mvuga yuko ababivuga kandi koko babivuga imvano kandi imvaho ari byo, ariko ibyo twebwe turi mu ntuza mu ntambara ni uko nk'ibyo bintu ntabwo serivisi za renseignement za Habyarimana zabyerekanaga. Ye nari umusirikare ufite ipeti rya majoru, urumva umusirikare ufite ipeti rya majoru ntamenye ibyo bintu, nuvuga yuko haba hari ikintu kitagenda. Nuvuga yuko aho ngaho Habyarimana nta bakozi yari afite bamunekera. Igituma rero batamunekeraga n'iki? Ibyo ngibyo nibo bagombye kuzajya babisubiza bamwe kuko baracyariho, ariko ikintu bari barakize imbere ni ugufata abantu batavuka iwabo mu ntuza mu Rukiga muri za Gisenyi za Ruhengeri n'ipati ya Ruhengeri, bakagenda bashaka kugira ngo bice abandi bawufiye bahandi. Nta kindi cyadufunze muri 90, urebye intambara ukuntu yatangiye yo muri 90, Serubuga we yashaka kugira ngo yice abantu ba ofisiye bo muri site n'abasuzo ofisiye bose atakundaga. Yari afite inzego z'u Rwanda z'umutekano zaracengewe. Ibyo ngibyo bavuga kuko nibyo, ariko biratangaje kuba nk'igihugu kiba gifite abasirikare baba bakora ibyerekeye renseignement. Ibyo bintu twebwe tutabaga tubizi kandi turi abasirikare turi mu gihugu dufite n'amapeti maremare. Nicyo navuga ko igituma rero igisubizo nakubwira kuri ibyo ngibyo nuko kiriya gihugu Serubuga n'abandi bakoranaga Habyarimana bari bazi ko igihugu ari icyabo, ko bagomba kukibuza abandi bantu batameze nk'abo bahisemo biwabo, kuko finaloma urebye igihugu cyari kimaze nko muri arume kuba icyakarago gusa na ntuzana za nkuri. Aho ngaho niho ubona nyine ko ubusirikari nyine ntabwo bwari ubw'igihugu, bwari ubw'akarere, bw'umuntu umwe gusa. Ntabwo rero bitangaza. Naho ubundi rero ngarutse ku byerekeye kutajya mu Rwanda, igituma nakubwiye ko navuye mu Rwanda muri 1992 ntarigeze nishima kuba ndi umunyarwanda, afatwa n'abanyarwanda nk'umunyarwanda. Ruguha yuko iyo umuntu ubona azakagufata kubwira ngo ndi umuhutu, ariko wowe ngo uri umuhutu wabaye inyenzi, ngo wabaye umugambanyi, ni ibintu bibabaje cyane. Ibyo rero urumva muri 90 dufatwa ku bihumbi 10, ibihumbi 7 byari by'abahutu. Muri ibyo bihumbi 10 abahutu bari barafashe abenshi, les officiers bari barafashe nabo muri sidi cyangwa muri sidi, kuko nta musirikare wo muri Nord wigeze ufatwa. Abacuruzi bafashwe ni abacuruzi bo muri sidi, les fonctionnaires bafashwe nabo muri sidi. N'umuntu wo muri Nord wafashwe ni umuntu ariko nta nonzi, kuko buriya Byumba nka Mutambuka ari umunyabyumba, ariko burya Byumba ntabwo mu gisirikare twabibaraga ko mu Nord. Nord yari intuza Gisenyi, na Gisenyi yari Karago giciye, nayo ni parti ya Ruhengeri ziriya za nkuri gusa. Ngaho abizi ibyo bintu rero nyine byari bibabaje ku buryo ntigeze numva gusubira mu Rwanda nyuma. Nabyo ntabwo byize bishimisha nyine nyuma yuko FPR ifata ubutegetsi, kubera ibintu byo kwica byabaye. Kumva genocide yarabaye, abantu barokotse nabo bapfa mu bantu bishwe n'iza n'ubutegetsi bugiyeho. Hari n'abandi bantu bagiye bapfa batiriwe bahita no mu nkiko. Ibyo bintu byose byatumye mvuga nti u Rwanda uretse kurusabira ntabwo ari urwo kugira ngo abantu bagendemo
kuri ngewe ntabwo kurujyamo ntabwo byoroshye kuko birunyubutse ibintu byinshi cyane. ahangaha nakwibutsa ko muri icyo kiganiro yagiranye na radiyo ubumwe ku itariki ya 30 z'ukwa 10 2020, Major BM Sabakunzi yanavuzemo yuko nyuma yo gufungwa nyine nk'icyitso rugikubita niba nibuka neza ni tariki ya 3 hashize iminsi 2 gusa FPR iteye, bakahita nyine bamufata mu byitso nawe bakamugirira nabi, bakamukuraho amapeti, bakamufunga, agafungirwa mu ruhengeri aho yarategereje urupfu. Akavuga ndetse yuko mu by'ukuri ni histoire izwi, akavuga yuko yafunguwe n'inkotanyi zateye ruhengeri aho turi mu kwa mbere ku mwaka w'1991, aho zabohoye n'abandi nka Barizinde n'abandi, ariko we akanga gukurikira inkotanyi, akagenda agana nyine i Kigali, aho nyine yaje kubabazwa cyane, bakamufata bakamukorera iyicarubozo. Ibyo tuzabigarukaho ku mikorere nyine y'igisirikare cy'u Rwanda, bidatunguranye ko cyatsinzwe kubera nyine ko cyari cyarabaye igisirikare cy'umuntu umwe, igisirikare cy'akarere, igisirikare cyanga u Rwanda rutari urwo mu karere gatoya cyane karugize ko mu Rukiga. Nagira ngo rero muvandimwe Sixbert ufata ijambo kugira ngo nyine ugire icyo wongeraho unasoza kino gice cya mbere, aho twagiye twibaza tutese koko mu 1990 twatewe dutunguwe. Tuzakomeza twerekana ko tutatewe dutunguwe na busa, ko izo mpfubyi za Habyarimana nk'uko wabyibukije ndagushimiye zibeshya mu by'ukuri kimwe kinyagisha. Ijambo ni ryawe unasoza muvandimwe Sixbert. Urakoze cyane Yozefu Ngarambe, ndagira ngo nongere ngushimire rwose kuri ubwo buhamya bwa Major Sabakunzi, uvuga uko byamugendekeye kandi akanerekana n'ibibazo byari bihari. Arerekana yuko gucengera kw'inkotanyi imbere y'intambara mu Rwanda ko icyo kintu cyari gihari rwose, kuba intambara igiye kuba ko icyo kintu cyari gihari, nubwo bagihishaga nyine abasirikare badakomoka muri ka kazu ciye na za nkuri, bakabibahisha, ariko mu by'ukuri bo babizi. Barabyihererana rero, bimaze kubikubita hejuru bavuze induru bati dutewe dutunguwe, ndetse abatwanahishaga ibintu ni n'ibyitso, reka tubarobemo bamwe. Ndibutsa ko kiriya gihe hafunzwe abasirikare benshi cyane, baratora babita ibyitso, bityo ugasanga mu by'ukuri kuko gufunga nka Sabakunzi cyangwa se kuburabuza nka Bandengeye inka, arabo basangira, arabo bagendana, abo bose bumva ko mu by'ukuri uwavuganye nawe, iyo umuntu arizwe ubwitso nawe ejo bundi ashobora gufatwa. Nge rwose nzi abasirikari bari abofisiye, harimo n'abamajoro. Nakwibutsa ko n'abamajoro mu Rwanda kiriya gihe muri 90 intambara itangira, ntabwo nibaza ko bageraga no kuri 20, simbyibaza ko bageraga kuri 20, ariko hari abo nzi, hari nk'uwo nzi rwose nta kurirwa mvuga izina rye, we yambwiraga ati ibi bintu uko bimeze ntabwo udafite ubwoba, ati nanjye, ati n'ubu ngubu ejo wakumva bamfashe, ati nk'ubu wakumva bamfashe, uwo ari wese bamufata apfa kuba adakomoka kazu kayobora iki gisirikare cyacu. Icyo kintu rero ubwacyo kiragaragaza ko mu by'ukuri izo ngabo kugira ngo zirwane zitsinde urugamba, kwari kuzisaba ibintu by'ibitangaza zitari zishoboye, kuko ibyo bitangaza ntabwo byari gushoboka nta buyobozi. Ikindi kandi harwana ishyaka, rya shyaka ryarabuze no kugira ngo hatarwe n'ayo makuru y'intambara igiye kuba, kugira ngo ayo makuru aze agere aho agomba kugera, bayakoresha icyo bagomba kuyakoresha, noneho wa mugani n'intambara nitangira isanga abantu badasinziriye. Iryo shyaka rero nta ryari rihari, no muri icyo gisirikare iryo shyaka nta ryari rihari. Iyo urebye inkotanyi ukuntu zarwanya intambara, mu by'ukuri jyewe nakoze n'i Kigali nyuma y'intambara mu butegetsi bw'inkotanyi,
nabonye ubuhamya mfite nuko abenshi mu basirikare bayobora inkotanyi abenshi bafite amasasu mu mubiri wabo. Usanga hafi ya bose bariya bakomeye mu basirikare b'inkotanyi, mu bayobozi bazo barwanye ku rugamba kiriya gihe bakayobora ingabo, nta uwakubwira ko adafite isasu mu mubiri we cyangwa atarashwe, mbese abakubwira gutyo baba ari mbarwa, ni bake cyane. Bityo bikaba byumvikanisha ko intambara yari ikomeye, kandi bikanumvikanisha ko nubwo barashwe kubera ishyaka abenshi bari kuye mu nkambi bigishwa nyine ko igihugu cyabo, igihugu cy'abasokuruza babo, igihugu cya base bataye, ko bagisigiye abahutu nabo bafite nyine uko babafataga nk'abantu batagomba rwose gusunutsa amazuru ku butegetsi. Bakura abantu batozwa icyo kintu n'urwo rwango ko bajya ku rugamba bafite rya shyaka, ku buryo nk'ubwo buhamya ntanga bw'uko benshi mu basirikare bayoboraga inkotanyi kiriya gihe bafite amasasu mu mubiri wabo, ariko ayo masasu ntiyabujije gukomeza. Naho ishyaka ku rundi ruhande, urumva nyine rya shyaka bagomba kurigira bariho bavangura abandi, noneho ugasanga ahubwo abasirikari batojwe igisirikari kurinda igihugu ari na ba BM babandi batojwe n'ibintu by'urugamba. Ugasanga benshi babatwikirira ikintu cy'urwikekwe, bakabahisha amakuru ndetse bakabatoratoramo bamwe ngo ni ibyitso. Mu by'ukuri nanakurikije n'ibintu uko njye nabibonye mu Rwanda, abantu bashyigikiye inkotanyi baturutse mu Rwanda, usanga abenshi barakanguwe na kiriya kintu cyo kubafata nk'ibyitso bakabacura bazi ko bagiye no kwicwa. Abo bantu mu by'ukuri baravuze ati ese ubundi ko twagarukiye kumva kandi tuzira ubusa n'izo nkotanyi tutarigeze tuzumva na rimwe, ubundi ni iki turengera kindi? Nagira ngo rero muri iki kiganiro nk'uko bivuze ko twibanda gusa kuri icyo kintu cy'uko tutatewe dutunguwe, nk'uko navuze ko tuzakomeza kugenda tubigatanga n'ibindi bimenyetso. Nagira ngo yenda ibyo bindi tuzabigarukeho kuko mu biganiro biri imbere tubiganireho, turebe impamvu zatumye inzirabwoba zitsindwa, impamvu zatumye ubutegetsi bw'abahutu butarenze imyaka 33 bukongera nyine bugahirima mu buryo bwahirima, impamvu zatumye abahutu bari bamaze imyaka 30 bageze mu butegetsi barashyize, aribwo nyine mbese nabo batangiye kugira abo twakwita indatwa za elite, zose zigahambira zigahunga igihugu zikagenda. Birumvikana ko nk'ibi iyo tubivuga koko harabita nyine wa mugani bya bindi bita ngo iryizihiye abagabo, ngo niba warumvise inanga ya ntuze ngo iryizihiye abagabo ngo bahutu bisenyera buhuri, nyine ni icumu cyangwa se ni ikintu bakubitaga umuntu nyine kigahita kimurangiza agahita apfa. Ni mu ntambara ya Rukara rwa Bishingwe yica umuzungu nyine bise Rugigana. Natwe ubwo niko bazatugira, ariko ibyo ntacyo bivuze, ntibyabuza ko abantu bavugisha ukuri. Ubuyobozi, iyo mu buyobozi bavuze bati twatewe dutunguwe, ni igisebo gikomeye cyane cyane batewe n'ingabo ziturutse mu gihugu baturanye, bazi ko zizatera, bazi ko zitoza, bazi ko ari ingabo zinaturutse mu mihanda yose y'igihugu cya Uganda, kandi igihugu kinini, ziriho zegerana kugira ngo zize koko bakarinda baza bakagwa gitumo abantu bari za Kagitumba, bakamanuka bakaza bakagera za Gabiro. Birumvikana aho nyine bari sinziriye bari aho ngaho gusa bavuga bati turi ba Nyamwinshi, niyo uko bizagenda uko ariko kose ntabwo Abatutsi bazongera gutegeka. Icyo kintu nkeka ko ari kimwe mu byisha abantu bituma banarangara koko. N'ubu rero ko bavuga bati twaratunguwe, bazakomeza babivuge koko, kubera ko abaturage baratunguwe koko, ariko ubwo butegetsi ntibwatunguwe, ahubwo amakuru bwarayabonye ntibwagira icyo buyamaza, bwitwa abana bashobora kubona ibintu bikomeye bakabifata nyine wa mugani w'abarundi minenegwe, ntibabihe agaciro byagombaga kugira. Ikindi nanone ni strategy, aho tuzahagaruka kuri, ndavuga strategy yakoreshejwe yo guhangana n'intambara, yo kurwana urugamba. Nyine urumva ko ibyatangiye n'ibyo ngibyo kugira ngo
mu buyobozi bw'ingabo batoratoremo abo bagize ibyitso badafite ahantu namba bahuriye n'inkotanyi. ubundi bagira gutya batora ibyitso mu banyarwanda bize, abacuruzi, abo nanone twakwita indatwa zikomoka mu majyepfo y'igihugu. Bagira batya abantu nk'ibihumbi 10, ari abantu bize, ari abantu b'abacuruzi bakomeye, ari abantu bafite inganda. Burya mu gihugu nk'u Rwanda agahugu gato wabafata ukabafunga, mu by'ukuri urumva igikomere uba uteye igihugu kingana iki? Ni igikomere kinini cyane. Noneho reba abantu magana ngahe bishwe muri 73 Habyarimana amaze gufata ubutegetsi. Urebe ukuntu ingaruka z'ubwo bwicanyi zatumye mu by'ukuri haba zagize ingaruka, haba ari kuri iyo ntambara, haba ari no ku micungire y'igihugu, haba no bagerageza. Biriya twavuze by'imfubyi za Habyarimana n'ubu ziba zivuga ziti tujye kureba ukuntu twagarura ubutegetsi bwa Habyarimana. Ntabwo bishoboka ko babigeraho igihe cyose abantu badafungura twatsinzwe kubera iki. Noneho hari n'abavuga bati twatsinzwe mu kwezi kwa 7 1994, ariko abantu bakibagirwa yuko ifirimbi ya nyuma ntabwo ari wo mukino. Mu by'ukuri hari ugutsindwa urugamba rw'amasasu nka kuriya byagenze muri Nyakanga. Igihugu abategetsi bakambuka igihugu n'abaturage benshi bagahunga, abaturage bagera muri za miliyoni 5 bagahunga. Ariko hari n'intambara ya politiki, hari intambara ya diplomasi, hari intambara y'itangazamakuru. Izo zose ingabo za Habyarimana cyangwa se ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bwazitsinzwe rugikubita. Ahubwo ubutegetsi bukomeza kugenda bukukuza. Mbona rero mu by'ukuri nk'uko tuzabiganiraho mu biganiro bizaza muri ibi bice bizakurikiraho, ntatindanye ijambo, nagira ngo Habyarimana yatewe atunguwe. Icyo ngicyo ntabwo ari ukuri, ntabwo yatewe atunguwe, ahubwo umuntu yavuga ko yatewe asinziriye. Kandi koko n'ubundi inkotanyi zambuka Kagitumba zikagenda zigatsemba abantu bari bahari, nubwo yari mu butumwa bw'igihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i New York, agomba kuba gukora ayo masaha yarasinziriye. Uko biri kose rero guterwa abantu basinziriye si ukuvuga ko guterwa mbese ubuyobozi bwisinziriye. Ntabwo ari ukuvuga ko abantu baba batunguwe. Amakuru yose bari bayafite, ahubwo ntibagira icyo bayamaza. Numva ari wo mwanzuro rye navuga aha ngaha. Amakuru yose y'igitero y'uko bazaterwa bari bayafite, ahubwo ntibagira ikintu bayakoresha. Nk'uko rero tuzabigarukaho mu bihe biri imbere, ubwo tuzagenda tuganira nyuranye. Hari inyandiko ikomeye cyane yakozwe na Yohani Batista Nkuringoma, nawe avuga ati ese koko ntituramenya impamvu zatumye dutsindwa iriya ntambara. Muri iyo nyandiko ye, ni inyandiko ikomeye cyane, numva nayo twazavuganaho tukanayisomera n'abantu mbese kugira ngo barebe nawe ubusesenguzi akora ku bijyanye n'iriya ntambara. Ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bunaniwe. Ubutegetsi bunaniwe rero burya amakuru no kugira ngo bayatare ntabwo buba bukibishoboye mu buryo buhagije, kandi n'iyo amakuru anabugezeho nta n'icyo buyamaza. Iyo ubutegetsi bwananiwe ni ukuvuga ko mu by'ukuri ibintu biri mu marembera, ahubwo abanyarwanda rwose bagize ingorane zikomeye cyane. Nagira ngo usubirane ijambo Bwana Yozefu Ngarambe, ariko mbere yo kurifatira nshimira abaduteze amatwi, mbabwire ko nyine tuzakomeza mu bice bizakurikiraho. Urakoze cyane. Aka kari agace ka kabiri, ubutaha mu kiganiro mu gice cya kabiri cy'ikiganiro gutsindwa kw'inzirabwoba Exfar bikomeje kutavugwaho rumwe. Urakoze cyane muvandimwe Sixbert. Cyari ikiganiro twahaye inyito gutsindwa kw'inzirabwoba Exfar bikomeje kutavugwaho rumwe. Kikaba ari igice cya mbere, aho twagiye twerekana yuko tutatewe dutunguwe.
mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Sixbert Musangampfura. nagira ngo rwose nanjye mbashimire inshuti za Radio Ishakwe mwakomeje kutwumva, naho ku wa gatandatu. RND, Mouvement révolutionnaire national pour le développement. Twishimire ibyiza Perezida Habyarimana tugiriye, Président fondateur wa mouvement révolutionnaire, iharanira amajyambere y'igihugu, amahame y'iremezo ry'icyo cyiza ni ukuzamura igihugu ku buryo bunogeye abaturarwanda, ku buryo buvuguruza ibyariho, ibyo bigakorwa n'abaturagihugu ubwabo kandi akaba ari nabo bigenewe. Amahoro n'ubumwe bw'igihugu mu butabera nta buryamire, nibyo bizatuma twese twumvikana tugafatana urunana. Umugore n'umugabo cyane rubyiruko, dufatanye ibitekerezo n'ingufu zose twubake Rwanda yacu. Mu